man called God. Umugabo witwa Imana. Umugabo witwa Imana. Iki akabari ntuza ya mbere episode ya mbere. Ibuka volimigira episode 5. Episode ya mbere tangite. Nuko tuyitangiye. Tangira misozi barakwerekana mbirere. Hari umugabo wari ufashe umutaka bimwe bita parachute mu Cyongereza. Ubwo mu Gifaransa mumenye ari parachute. Uwo mu kirere. Mpanga cyane. Ibintu bikora bake cyane ibi ngibi ndakubwiye ugiye ku isoko gushaka abantu wagura bazi kubikora n'imbarwa. Nanjye ariko mbarimo aba bakeye. Bikora abagabo bigasiba abandi ngo mu kirere umusore ikara cyo gukora aracyize. Sorera cyamanuka yaraturutse hejuru cyane ngeze aho ngaho mutakara barafungura akadege kari kamujyanye nako kerekera hako uko umusore yakamanutse filime nuko itangiye yaguye hafi y'amazi ntabwo ari ibyo gusa yarafite n'ifarasi mutegereje bigaragara ko afite agafaranga nuko ubwo ibintu bye byose ni kuri gahunda fata ifarasi ye aho yerekeye ni heka tururi ndagira ngo ukurikire unarebe bibaye ngombwa filime nigira amagambo menshi ukabona amakapoze ntabwo kari buse cyane gusa umenye ko byose ari ukujya ngo usobanukirwe soro ko yakagiye barakwereka kuri uwo musozi umwe yavuye umusozi agera mu kibaya reba hakurya ni umusore muto gusa wo murakare hari abantu badaseka muri icyo kibaya nanone hakurya hari akandi gasozi harubatse harubatse my friend musore niwe wuwo iracyari kuri rya zina rya yazi byinshi ntabwo ari ukumanuka mu butaka gusa basa nawe icyo gukora cyiza amagambo ni make ko ntabwo turamwumva avuga mwihangane yanjye ko abaye menshi asante sana cyose hakuno misozi hagati wa musore ahantu yije mu misozi dore ukuntu yahubatse sinzi n'ibinyubako ariye byari byo byose ni ibintu biteguye neza cyane dore misozi kiye padayida iyi si yuzuyemo imbaraga modern haritonge wandongyogita hanyuma imbaraga nizo ziyobora buri kintu cyose cyo kuri iyi si kire cyojara gukontorora izo mbaraga bituruka mu mutwe kiyo sungwa perene ma kujya mu kuzimu kujya mu ijuru ndetse no kubaho neza no kubaho nabi byose bituruka mu mutwe mu mutwe wawe wakoresheje wakumva ko hari n'ikikuri hafi utanakibonye kumva umusore ko arimo kutubwira aho yari ageze bari bashimutiye umwana w'umukobwa mwiza cyane umusore ngira ngo yamenye ko hano bashimutiye umuntu asa n'uje gutabara gakobwa karamumonye karishima karamuzi ko ashoboye byose ibyo mubona ntabwo ari ukuri gusa aratubwira amagambo bayo toro kwa bandi bagabo nabo nambarira ruto nota mike cyane nota mike cyane nambarira nota ka gakobwa karakubonye ko kanezezwa nuje icyo gukora umusore asa n'ukizi kanezezwa nuje gutabara fighter bimbye ke hopara choge hopka nayo hop kugira ngo urwane nabanzu bashobora ugomba guhumeka kuko bahumeka tangu mchikime ashi kugira ngo uhumeke kuko bahumeka kumenya n'uburyo bagiye gutambukamo niko atubwire guhangana n'abantu kwiza no guhumeka imumeko yawe yahanganye n'abagabo bari bashimusa umukobwa moti raseka koresha inkota gusa umukobwa karongeye karamureba agasekamo ahita umbe bari kucyitwa vision fighting hari ukuntu wambara utuntu maze ugatangira guhangana n'abantu ariko badahari gusa muhanganye se n'imyitozo uyikoreraga narananiwemo katwumva amagambo hano utangiye atatubwira uwo mukobwa yatabaraga vayo mission complete misiyirarangiye
Wiki Musihira rangi Shimba Umote mwuri wa teraga Pepa No kunubishuwe bwo mubiri nuburyo warutuje mu Rwanda hano hari umusuzumira muri computer byose bimeze neza perfect okay aho ni sawa na wavayo hakuno bamusuzumiraga muri computer uburyo ya Rwandagamo uburyo yazamukaga mu bushyuhe mu mubiri umutima gutera kwawo sasal 25명 중상 15명 25 barishwe 15 barakomereka hanyuma ipfunzi 23 좋은 성적이지만 boss utsinze neza aranimida Ntabwo ari ubwigutsinda neza gusa ariko ntabwo ndi imana. Shinya. Kuri je uri imana. Yavuze ko atari imana. Aratsinze ariko si imana. Umukobwa ati kuri je uri imana. Waye tutakamira. Ho ari hafi kuhagera muri Hawaii. Hari umugabo witwa Hawaii witwa ho bashaka gukurikirana muri Hawaii. Ndakeka tubitangire nonaha. Michael. Michael, felicitations. Ho agiye kugera mu kirwa cya Hawaii. Hawaii ni muri Amerika. Umugabo witwa ho ninde? Michael 하와이가 함께 들어온 일행이 무려 53명이라 호 아저씨 우리 하와이 benshi baje kumwakira n'abantu b'ingenzi cyane bageze kuri 53 호 kumbe ni musaza cyane mu schedule da umujigi oh ibi setting aya so ndakeka turagenda uko bigomba gupangwa kumbe ko bakaje kureba uyu musaza ijoro mureke twinezeze dukora umunsi mukuru bo baramukurikiraniye hafi Mike akurikirana ho ari kumwe na kagakobwe muri vision yakomeje gusana watabara ho musaza baramubonye avuga ngo iryo joro bari nezeza ho asa naho ari umugabo w'umukire cyane gusa barimo namwigaho bisa naho turi burwara umutwe bose kumva ko bakurikirana ho hano hari akandi gakobwa ndabuze buriya se ninde umufotora agakobwa gato gakomeje gufotora nako ho cyo moya biriya se ubwo ni ibiki Dennis hari agasore kitwa Dennis kari kabatwaye bagategeka kujya kureba uriya ufotora Dennis yerekere filime nibwo igitangira nirasobanuka ariko kuva yanga umwami wo usobanura n'agafashemo murasobanukirwa bo ajya mu modoka ka gafotozi karafotora shaho gusa ari uwabatumye witwa Dennis ugomba kwiga kuri aka gakobwa ho ni umugabo w'umukire cyane uri modoka agenda mu we rimo zimwe kandi zihenze nazo kigira ibiciro gafotora arimo irimo guca uri muzini Oh, excuse me. I'm sorry. I'm late for my plane. Ihangane nakererewe indege yanjye mumbabarire. Kumbe ari icyo kibyo. Mwibuke Dennis ni wa wundi wari mu modoka twaye. Mbega umugabo, abanyamerika ni bazarabaye iki? Moya. Kuya njana. Ibi ni iki? Kijago. Ni umunyakoreya kazi, ni umunyamakuru. Yoyi kaji kanga. Aha tuye ni muri Seoul, ni umurwa mukuru wo muri Korea. Yaba arimo gushaka icyanura. Mumusubize kofi. Boss yarategese. Michael niwe boss. Mugasubize kofi yako bari bakibyemo kofi bakigaho basanga na kanyamakuru abantu shana abahanga n'uburyo bakibyemo eh ngo kangezangi denga tsaka yego chairman ndaje ndagira vuba ngo sajodanchirom hantega mulyon ko itso yasanya abantu benshi benchani na bagasubize kofi yako amuntu arakomeza yego boss n'ugira ikibazo ta zigum da battayo pali gaso kangezang sketch book boya deyo o ngiye gukurikirana gahunda uko imeze ndaza kubwira ni hoteli yafashe hoteli yose yitwa kaso kugita icyo wenyine hoteli yose mugabo yari yayibukinze kubukinga ni nko kugenda ugafatana uko ho wari wari buhakorere bo chef nyemerera ndashaka kwiga kuri uyu mugabo ho tekereza kugenda ugafata miliko rini uri umuntu umwe bivuga ngo ibyo ugiye kwakorera bari ibintu bitoroshye ho yaragiye maze afata kaso ni hoteli yitwa kaso ayibukinga wenyine ababyini babyinira muzehe ho abandi bari baje muri hoteli ni abantu ho yatumiye dore hoteli ku ningana Mr. Ho oh manager oh pagasunda manager nigeza guhura na cyane je kangjo hejangimishimda niwe kanga ho niwe manager ukomeye cyane hanyuma niwe nyiri hoteli nawe niwe managing hotel Richard Park inzogun Vivian Castle uyu mukobwa yitwa Vivian Castle cyo hotel tepeshimda it's my pleasure to meet you Miss Kessa. Nigeza guhura nawe Madam Kessa. I appreciate your presence. Nigeza guhura nawe. Harya witwa Vivian. Icyo rwoshya. Ndakwinginze ni muze twinjirire. Gomba kagakobwa kamwakiriye mwibuke karakorana wa musore witwa Michael. Baravuze ngo uyu mugabo agiye kumugendaho sinzi impamvu barimo kumugendaho n'umugabo w'umukire cyane.
Yasanze aka gakobwa kavuga ikirimi cyo muri Korea batangira kukiganira bose na Korea. Anyumira. Abokiga cyungu kusanga. Data no yari umushinwa. Hanyuma mama ari umunyakoreya. Aje ndumutunga shimida. Uyu mukobwa bose azi indimi eshanu zose n'umuntu gutya. Umukobwa yitwa Kaso aya na mahoteli yawe. Se n'umukire cyane yakoze amahoteli abakire baragwira reba bangaba. Soyo hoteleza kajang chomangi jowun bangisha. Nyakoba iki cyumba kiri hejo nico twagufatiye hanyuma uri hano hejo nibwo ureba neza ibinyanjura yimo imbere yawe. Aja haru haru niweza rwose badama. Hasman. Hezanyikeza cyara oyinin bangisha. Hano niho hano hakubereye cyane. Nikubyo kuse koko. Aja niyo mama ngo ndakobwa bato bakire. Cya bose gitangiye kureba iri ryoroshye. Uko barimo kugembera muri kaso. Koroshye kaso. Bibian nyankeso cikjeom marine jushatani. Uko barimo kuganira na wa mukobwa Mike ari hakuno arimo kwitoza bwa buntu bwo gukota bitoza hariya mahanga bijyana n'umaracanwa bakurikirana umukobwa arimo aratembereza Mr. Home Hotel Michael aritoza mu mujinya sinzi impamvu ho asa nawe murakaza kantewe barimo baramwiga barimo kumuneka sinzi niba ari bamaneko ho asa nawe yakunze hotel boss wa Vivian n'uyu Michael usama hotel barayitiriwe mukobwa Vivian. Kurom shishigesimka hejane. Boss, uraruhukira ijoro. Itawo kugiye wadishino ngonga. Oh, kunde. Kuba ndi mu cyumba nago bivuze ngo ndimo ndaruhuka. Bindi zomako. Piscine yanyu nayo ni nziza cyane. Mwaba mufite abagore beza. Ba boss ibintu bahita basaba. Kantewo kugiye sogi weye chamsokaje anal chakjan gok gasimda. Kwere onjebutoje. Bisanawo atagiye kujya mu nama. Inama irabaryari. Ushakamda. Inama barimo barayitangira none hari abandi bagomba gutangira inama ho akaba mu nama ariko ho ntabwo yagiye mu nama aba barabifite byose kuri za screen barimo baraneka ho icyamuzanye hano muri Hawaii niki gucunga neza kumbe koko hari indi nama irimo kubera handi hantu nabo bohereje za kamera zabo ho ntabwo yagiye muri iyo nama yibereye mu ihoteli inama irimo abakomeye ho ni umugabo uzwi ni umukire cyane nawe arakomeye turabaje mu nama Kanteon 매초에 국제 석유에 참석할 목적으로 온 게 아니야. 보나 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 보자 뭐 만나 망하이. 우리 코바리 먹고 가니라. 마이크 마이크를 몸이 도서한. 석유상으로 위장한 국제 무기상들과 밀거래하러 온 거지. 보 이차 무사냐는 누구 코라니나 만나 바트로 진화로 무사망하. 바트로 진화로 무사망. 우쿠 야부가 마이크 니나 코리 몸이 도서가 쿠비투리. 강태호가 만난 자들 모두 추적해. 뭐 코리치라네. aba rwose wahura nabwo akitoza kubita kandi aganira uko bimeze anatanga amabwiriza Michael atunze neza ari umugabo yabonye uretse gato tashitolio we kuri uwo mugabo turebe uwo ariwe zoom zoom in suze nyuma gatoya amurebye umugabo asa n'umuzi ha afatiraho nitozo eh wa muntu arapfukama kandi bari ku kazi bakanitoza ndangije avayo Ninde James James Abuza James you know James James The CIA agent James Wa mugabo ukorera CIA witwa James Ndongje buja Ushimwe yo warushinga kureka ikintu bibazo muza mpanga mu rwego rwo ubushize muri 1995 yari muri Beirut aho ni muri Liban Ni ukurikirana ibibazo by'ibyihebe mu burasirazuba bwo hagati akorera Central Intelligence Agency ni leta z'umwe za America n'abatasi Dr. James yoko Wo mu bantu agomba guhura nabo na James agomba kuba arimo nuko bera iki uyu atangira kubyibaza na James atangira kumukurikirana bwa mbere yakurikiranaga ho ubashizemo na James Katurori yacu bidatinze asa yaragiye aricuma umusore ava muri bya birindiro bye mwibuke bafite ahantu bakorera misozi hate ubwo harubatse agira gutya ajya gufata akayaga kamanuka mu kibaya nta muntu wamenya ko hano hantu hubatse bingana kuriya harimo n'ikoranabuhanga filime yiswe Man Called God ni umugabo witwa Imana gusa uyu musore agisohotse kagiye gufata akayaga yatangiye kwibuka kera akiri umwana muto aribuka kera yari agahungu gato uko yari agahungu gato hari n'akana k'agakobwa arimo aribuka yari afite so musirikare dore papa twihishe wa musaza baramukubise icyumba ntabwo ari umugabo umwe baranamutema abamutemye bari benshi wa musore arimo aribuka se yaraje kubareba mu rugo bwari ubwana bubiri
hanyuma hari uwaje kubirangiza mutera icyuma abagabo bakuru babikoze bamwisha agezewe mu rugo umusore yararebaga arimo ariba ukuntu se yapfuye birababaje ubu yagiye gufata akayaga yibutse byinshi ntabwo byagarukiye aho iwabo barahatwitse umwana yari hafi areba abagabo babikoze harimo cya gisaza cyaho yakomeje gukurikirana hoho umukire cyane bihuriye n'uyu musore utangiye no kuneka ba CIA CIA barafata abantu bakomeye yari yibuka bari abagabo benshi bishe se ni abagabo basaga n'abangana na se bose yaratukuye kira batukuye amaso wari utwana twari dutuye aho hafi tumubonye maze tuza twiruka induru z'utwana twaramukunda gutwana twa mu bibaya tugaruka kuri wa mukire Mr. Ho Crossboss 이곳에서 가장 큰 VIP 클럽에서 엄선된 아가씨들을 데려오기로 사라장이 약속했습니다. 왕이라고나 할까요? 우리 이제 고마워서는 고함 이뚱남이 가수이죠. 저기옵니다. 호스인가 말이야 말아야지. 여기 베리 아군. 이나마 야자문 해제 무나마. 이아투미자 고마워가 베자 고마워 무카비니. 아바피트 투무노 투가무 세레벤데. 우투무노 투비무시 고마비샤 카보스 바라자리 모나카 카냐마 쿠루카즈. 어서오세요. 나고 카드 키여베라니스. 인사드려요. 안녕하세요, 강의장님. 브라 카자네. 티걸스. 아. 나와 바코브가 무후레나 마치리 바보스 바라마 콘다 찬. 아. 나와 콘다 뭉게스 샤. 뭉게스 나와 콘다 카비스. 누가 치바 보나? 아. 나와 라 키피티 소니. 콤보 코 카카자 니 소니 자코. 가프테 카메라. 무리 수티야. 오케이 오케이 kamwe mba koma maji kombe gari fotorero mukiri uko ari kumwe n'abakobwa beza kaga fotoro eh you nawe bravo bravo aravuga icyo agafaranga buso mukire nkuko mubaza bakire babarata amafaranga amafaranga sha amafaranga sikira nimo nakora ibintu ahana sha amafaranga kuna kora ibintu jamuze shamba yuko amafaranga sha ukire ukobwa aratuzana hakuno wa munyamakuru kazara foto faranga nta murayo munye ko yafata amazi mwoka kwa mumwe abakira na gutuko ari kukajyoda abikire sabana saramye ozaba ke sinzakta buriya mugaba sana wa nawo yasubije sejishwe n'abagore ni pa cha sinzakta mucyo yo none se naramuka guhisemira ijoro toroke glamour manende ai nabakobwa besa kuriya ni gute yahita amagakobwa nkanje mwanyonuruka ahantu hitwe gahanga gafite impfundiko nk'izo abantu baturuka gahanga nizo umuntu witwa doctor muganga wa gihanga ni inshuti yanjye cyane afite impundi ko nk'izi gahanga jimida bus bus teyangi aje choko turaba pagasi nyuma y'uko bari ku murongo bari bose n'abashinzwe umutekano ko ntara umuntu ahajanye kare bose urumva udafite akagufose cyo kubana bose kumbe hano hari umukobwa akomeje kumufotora umunyamakuru kazi abanyamakuru shaba bakunda paparazzi ibyo ukoze uri umukungu uhura n'ibibazo umukobwa akakira ukabona hakurya mu mazi hari igisore kibereye ku byacu kigira uburyo kibaho kumbe ni wa musore Michael uwo mugabo yaje kwigaho witwa ho mwibuke neza yamutekerejeho ubishe se hari agasura kasaga nawe kagaragara nk'abakarakaho n'imyaka myinshi ya Yesu yakiri umwana gakobwa ho kari kabona igisore b'abasore baba barakuzwa babishaka batirondereza bakuri ba Oscar wagira ngo bavukiye amezi abiri bakura nk'ubunyamasyo imira umusore ngo yibereye mu mazi aho wamukire yaje ku mazi umusore nawe yaturutsemo hasi aho batazi akobwa kikundi yori mu mazi ntikaramenya ibyo ari byo ashaka ukuntu kambaye ashaka niho batuyemo n'imijyi idatera imbere yose ni imyaka umureba cyamani meza mutu cyo uneyo ha nta kibazo nta kibazo bose bose arareba namwe ibyo mubonye pibianya bibia aje nuni bushimida uragatangaza sha yogi badaga otoshinyego aje fulyuhaneyo na kubazaga ibyo ko mbona hano hano ani heza ari byiza byinshi please
yewe mwakwihanganye uwo muntu akicarana na boss birukanye ndi mukobwa Vivian aza kwicara na boss boss Hawaii에서 최고라는 찬사가 거짓말이 아니었어 bavuga ko hoteli yanyu ya kasari yo nziza muri Hawaii nibyo ra nyamakuru kazara foto ruko bikurikirana na mukobwa mushiramo o kurosumye boss none twakoze ibyo nawe wakwishimira cyane cyane baraganira akanyamakuru karebye mu mazi kona wa wundi barimo ndanavuyemo karatungwe n'umusore kareba teyuko kasana atitaye ku bintu kumbaka gakobwa we yarakamenye kera afite ikora na buhanga aragukurura akakuzominga akakwiga akakumenya Michael cha ku gakobwa yikomereza nako kareba imiterere y'urusore ni hatari kikonyinda nadoro oil을 직접 말입니까? 네, 회장님. 니코, 보스 왔으니까 마부터, 우라지랑 무슨가 마부터 자. 나 어떻게 가고? 아니 거자. 와봐, 무기자, 무기수라 카페가 구사. 보스 그 아줌마 고기네사 자, 나 그라 타고 또. 신속가 자 타투알. 물려 죽는 거 아닙니까? 나 보스리 본게는 인수거라고. 할지도 모르셔. 니 와밍. 물려 죽어도 한은 없겠습니다, 비비안 양. Vivian, no, with Zinzoka Zandia, Vivian, the Kanya Nachivas. Camera, I say. Vivian, what a commissioner, what a camera, come to Mutung. Option, I'm done. Vivian, in the Gabushiraka, Kuwa Musas, isn't it? Kumano, and Kumano, for two. Yes, Kumutungan is a new one, you are the Kumutungan. I was a Kumi Tabu. I would have to wait. Come here, what are kapindura ukarekera amazi uko ibye kamera ajya mu mazi ni kamera yanaga gufotora Vivian ni kumbe aricyashaka gushyira kuri wa musaza mana nyagasani yewe niko haranyibye hanyibye ubutunzi nari nsigaranye kumbe nawe ni umukozi wuyu uwo arimo gutabaza mbese ni ukujya kurega kuri burigade urega kandi uwamutumye ari weregera arega bosi bosi komanda mumfatire mumfatire komanda ari wamutumye I don't know how to do this. Please. Na kwanza kubikora wandabaye. Arangibye kamera yanjye. Ngaho ryama kuri ako kantu nkwere ku buryo tubufatamo. Uri umunyakoreya kumvisha avuga igikoreye. Bombe bose baturuka muri Korea baje muri Hawaii baje kwiga ku mugabo umwe. Uretse gatoya. Atire. Yamaho. Pega. Hanyuma ndasa mwe. Twara kagori. Tukwa gatwara kumbe hakurya barashaka gukomeza gahunda zabo. Nizo gukurikirana wa mugabo ho. Ya. Yatsa munota we. Arasonika. Napa se koga? Uvuga ngo nabwo kazi koga arakomeza arasonika. Napa se gutwara n'iki kintu napa se koga arasonika vana ho ngaho. Yes, cyagari we. Barashaka kwikomereza gahunda niko. Fata kurujiji fata kumarira jeje abakungu bwo kumarira jeje ukamumena aho samarira jeje ah man umbabani umbabani ngo baje kumwigaho amutamitseho cyakintu yara kagomba kumushiraho kakibu kimushiraho boze boze ayiwe mana mbega ni hatari agwe gihumure nk'inuma ibyo bashakaga kuva kare ni buzirebeka Piyo karame. Kesa samdishoneyo. Chairman menyasinziri. Kikorasa nabumba. Ah gomba ko yarananiwe. Niko he muza duterere muza duterure. Muterure muterure. Muterure. Muterure sha. Bateruye mukire kumbe ni muryamishije. Mukire ari cyo bamushakaho. Bimeze bite katrore. Vivian. Afituma nawo matwi akabara gasunitse bakajyana kure uri ibyo bashaka kwigaho babikomeza. Umunyamakuru kazi yabona byinshi akazavuga byinshi. Yabona bica akavuga byinshi nuko abanyamakuru nibyo bibatunze. Babona ibintu bikeya bakabitubura mu magambo. Kuri mbona. Uri cyane. Ngo what are you? Umuntu yakubaza ngo urinde arakubaza who are you? Ngo nguri igiki? Ari cyari cyo. Amutaka hakurya ku nkombe yindi. Garuka. We. Garuka. Kari nyenzo ngo garuka wapi ari komereza. Kari karimo kubavangira babona bike bakavuga byinshi umukiri uko bakamuteye akantu yaragiye kubita icyo bita ubusingizi umukire marasumaza mutonyangira aho sinza hava
그러고 쳐다드니까 뭐야? 이 고사 말았어. 기관차 내 위치. 모서리 이제 하쿠리. 아바나 와 무가 보비 시체이라. 가루카리 무슨? 무리 주술. 남이 태호, 킹 타호, 이트과 타호, 우라니 보카. 이거 어떻게? 비서바카 비트. 시리기 너. 초야 리옹고 무가 이트과 초야 리옹고. 시. 오부즈쿠리. 와라니 시. 하고 내 가족들을 불태워 죽였어. 왜 우라니가 고니 저걸 주물이 양고 아니 오선 무리로. 아프네. 와라 부인 아 그래 무슨? 말아 무슨 샤바라니 잡아 두고 그 무리양고 이거 빼라가 무고 그 카스가이. 니놈에게 복수하기 위해 지옥에서 다시 돌아왔다. 나 두루참 고스모 고가루카 쿠이호리. 그렇지. 우리 샤바. 우리인데. 너에게. 이트과 최아리경. 하루의 시간을 주겠다. 나고 이기해. 위태구리. 5년 전. 냐 가마꾸니 니탄이 좀 가코세. 세상에 알려라. 우비부기 이리시. 위추스 메리아바. 함께 내 가족을 죽인 놈들이 누군지 말아. 오나부가 뭔가 뭔가리 꿈에 머리 조절 못 잡고니. 오늘 무슨 머리 먹고 부가 꿈에 하고 나로 무슨 소리 하는 비밀 누비오스. 내 손에 죽게 될 거야. 완전 꿈이니까 꿈만 보러 우리 필요한 마법 거야 앉. 처럼. 우코아비 인질이 미야 그만 그냥 니탄이 아이스. 좀 모두. 나 꿈이 찾는 놈을 양고 와. 죽게 될 것이다. 좋지. 살아날 리 없어. 저 야경 와프에니 와가루카. 우리 나후고. 니모 그 무스라피트 프로그램 야 비쇼 이펙트. 아주라 코리 비누 우카보나 네자 비리호 콤베 비타리호. 니니니 니가 운 니 소프트웨어 양이스 니 코스 코르고. 아라니 레마자 와모 하나 모즈나. 저 야경고 아자 고파타. 타호. 공고에 하고 아지랑 거야 하로타가. 콤베 코코니 프로그램 무스라 야리시즈 오칸디 비누 비리호. 우야무이치에 스냐카 마쿠냐 니타니 라이스 조야 야바이 무치레치 아니 이랭고 쿠베르 루프르구 아서우리 야무 무소리 예수즈니 아상가 쿠카마라 사라하리 이이 인도토 즈피티 미니에 쩌스 장과 냐가사니 니리주루 아니마라 누마프 아라디 하고 나 상가리 누구 한디코 무시지 이이 오피트 무스 무오 쿠이투스 단 하루뿐이다 이게 우스가라니 누무 무스 무오구스 kwicuza kanabyandika mu mpura abantu bakoranya mabi yo kwica umuntu wagatweka no muryango we sayara yari icuma cyo yari yongo niyongeye kuryama amade yosinda yo umutekano yawe umungeri tighten up his security mugaraje maze yongera umutekano aba muri ndara bongera yorosinda ahamagaye muri korea nona baramukurikirira hafi uyu mike afite abakozi mushakishe nibanda hamagaye n'uyu mukobwa bavuga ngo ni nyiri kaso nawe ni umukozi wa Michael Michael aragiye yubaka musozi nibyo umugabo yaragiye kurya barabisuzuma kubera ubwo bafite nyoko ba wa ho ni yaryamye yaraye hanze bite boss cyapa nasnay wane cyo cyacyeye bashakishe ninda hamagaye muri Korea nyabara mumenye Michael boss boss ni we nyiri ma hotel ya kaso ako byose byitirira kagakobwa ka Vivian. Michael. Tinyaso. 네 시간밖에 안 남았는데 전혀 움직일 기미. 아스가라냐 마사나 스게 나리추자 마이클. 들어오고리치자 위치. 과타리추즈. 뭐야니까 나반 위치에 바코 비시 추어 정고 바리 쿠. 추어 정고 야리 서우요. 아바냐코리아 바지라 마진. 니테구리. Get ready. 니테구리. 니바얀자 쿠이추자 나제 므에레 마사나 스게. 오베드라 바코스 마 마이클. 이제 모두가 무장본 아무비타보 니치가리 사라하지스 무자해레 코양제 무레비 소레 마사나 스가이 파시 모두가 사이후트 우리야 무가보니 바양자 쿠이추자리 차리부코리 아라니르 무서로 코야카자 이후타 쿠메 아쿠마리 모두가 무 윤디 무치레차리 와 운디 투코 제임스 우코라 무니 와 운디 와 CIA Central Intelligence Agency 사와 트라다 구스비란제 무로 오페라 니야 미트란지리 아바쿵 Mike asakurikira imodoka y'uyu mugabo James ni umugabo ukorera CIA Central Intelligence Agency
CIA. Ngo ni CIA mu gifaransa. Kamutse ku modoka zose arashaka irimuzini. Mu masaha nasigaye uriya mugabo agomba kwicuza naticuza. Sinzi icyo Mike ashaka uyu mugabo wa CIA. Ni umutasi wa Amerika. Ushinzwe uburasirazuba bwo hagati. Ubwo ni mu bihugu by'Abarabu. Uko yaje yihuta. Cyose imbere yari muzini. Yatambika arimo ya wa mugabo James havayo umupagasi mukuru shaho bya bigabo biba byarakuze biruta na yanga do kivayo yewe yewe reka ukuntu gisumba kamodoka gikuru gishinzwe umutekano wa boss one iki we ndimwe kirasinzira kigabo gikuru shaho biriya nabyo birashebeje kubitunga na gutya shaho kubitwa nakagabo kangana gutya shaho Michael niyo kwitwa Michael James avayo ni mbunda niwe yashakaga. Who are you? Urindi. What do you want? Shaka iki? Barasiranye. Peter Pan? Peter Pan. Uyu amuze ku izina ryitwa Peter Pan. Sasa amazina y'uyu musore atangiye guhinduka. Nahinduka cyane. Urasobanukirwa impamvu uraza kuyimenya. Peter Pan. Long time no see, James. Igihe kirekire tutabonana, James. But the report said that you died in Nicaragua. Wapfiriye muri Nicaragua niko raporo yaje ivuga ariko. Menye uyu nawe yarigeze gukorera CIA ya Amerika. Uyu musore Peter Pan. Ubu yiswa andi mazina yitwa Michael. Aramubwiye ngo raporo zavuze ko apfiriye muri Nicaragua ni muri Amerika y'Amajyepfo. You were alive somewhere. Nari mbizi giye kuri muzima hano. Am I your next target? Nije wa sefa gutumye kandi ngo sundangize. Arahakana tso. Na kindi yakoze umuvanira yakantu kagaragaza uwashaka wundi target ikurikira. Kobwa mugudamu. James yagika. Wife. Umugore wange rero mugiye kwica. Azi ko target batumye. Oya nibishoboka. Not her. Wikwinyicira umugore. What do you want? Urashaka iki kujya mureke? Bije ko ari cyo agomba kumukorera ngo inakari ku mugore we n'icyo amukorera rero ubuye tugaruka kuri uruhande aba bose nk'uko mubazi bahora mu birori ariko suguhora mu birori bahora muri za business bazikorera ahantu hari abantu benshi ubona abantu bicaye mu kacipu kagira ngo baje kunywa kayoga n'ibirori baba bari muri za business yaganiriye na James amubwira icyo amushakaho nta kindi amushakaho nuko James yamuzanye muri target iki kisaza cyitwa ho kumbe ho uko akomeje kuganira ari kumwe na James James bamweretse naramukata bikoze nyine umugore we ni umupfu James naraza gukora ibishoboka aje hari ya Chelsea barayiteye urangiza kontura byose ndabikohereza aho ushaka hose ejo saa mbiri uhure na Al Jabal biri kuri wowe nuhitamo guhura na Al Jabal n'ejo nako saa munani gwazahura n'uwitwa Al Jabal umugabo niko bamubwiye ni James aha nasahure na Jabal James ni uwa mubwiye saa munani z'amanywa Al Jabal ninde niyo kari wabwiye uriya musaza ati James ati nuramukunza ni uriya mugabo nibwo umugore waba muzimuzima kumba akaba akavumbuye ko karimo gufotora aba boss niwe se kazanisha tukakamara Ejane, haru iyi bullet kamera로 잡았습니다. 가가코고 두가파타니자 카메라카 구포토. 제가 평소에 강 회장님을 강가 트라쿠바 하찬 이트과 강가호 보스 보스 체어맨 강가호. 한 성의를 봐서 취재 허락해 주시죠. 맹랑하고만. 고바나 고코리치라나 너네 우레메라 코 하리 총 바사. 만약 막으로 나방가 로스. 내가 왜 취재 대상이 됐지? 너네 쓰라고나 고튼디 치고 뭔가 자꾸 치라 막으로 문화샤 꾼치라 맹냐 막으로 코베리치. 너는 강구에서 구리 제가 구린 냄새 맡는 데는 도사거든요. 그 예. 너 무한가 뭐 구분불이 민우 왔다 반 왔다지 구바치레 비트마 와서 아무 감 비코르고 완범 비호이치. 좀 긴데. 네 그런데 이 비나 구분 비요. 왜 임기리 임기리 보기 마음. 보스. 그룹은 석유 사업으로 갔죠. 당연하지. 근데 비즈니스야 왜 약국에 비트 놓고 추워서 배터리 온다 티차는. 무기 밀무역. 나 보죠 우추로 쓰는 화로 사 인화로. 나 보니 머리 비즈니스에 우추로 쓰는 화로 뭐지? 왜? 와무냐 막 그렇게 하죠. 그런가 보스 돈이라 고마워서 왜 눈이 임가 비행기. 내가 군대 인화로. M 소총 쏴본 적은 있지. 민일이 뭐지 스리카레 나르시 무대 온거 그가 M 주민 아가 탄다. 그 후엔 무기라고는 만져본 적도 없는데
kuva icyo gihe mvuye mu gisirikare sinongeye gucuruza intwaro baguye ko se gucuruza intwaro bukje sogiheyeni samsokto anashe ariko se kwabaye inama mpuzamahanga y'abacuruzi ba peteroli ntuyigemo kaniriko hawaye mwe umusatsi hawaye waba waraje na ba bodyguard bangana gutya kubera iki bose gihe ntandika amakuru ariko dufite ishingiro ke boyinin go gatondeyo no idero yungam soge donjoboro wa mukobwa tonge namagambo ukomeje kuvuga boss wanje yewe nakuhitana je umva bodyguard ejo gahitane gahitane demyon ndamutsembuza abanyamakuru mwaza abasobanuro mpuzamahanga babahagurukira n'umuryango mpuzamahanga abanyamakuru batagira imipaka reporters without borders umunyamakuru kazi wakobwiye controls intwaro yarakubeshye ariko niba ushaka inkuru y'ukuri ndaguha amakuru ndaguha nagana mahita rinda rega yogiongon saudiya impamvu naje hano naje guhura n'umwami wo muri saudi arabia witwa Aljabari 중요한 원유 도입 계약을 체결하기 위해서요. 두제 고스냐 컨트라 요구 트루즈 알고스 크루드 오일. 엄마부터 믿겠다는 얼굴인데. 너는 오늘 못 잡지에미라 에주사즈 자쿠자노 데빈 모구스냐 나르자바. 계약 체결 단독 취재권. 니왜 뭐냐 마크루 웬이네 너는 우사비안디 기쁘죠 빈. 왜 다타 왜 무네 농아 마무라 르비아 사우디테 바라무즈. 알자바. 뭐지 돈 나코부 체브가 우사 무난이자 망. Mwiko wako yu musaza kanga ho urahura na Aljabari ni wa mugabo witwa James. James bambwiye ati uwo mugabo nataza umugore we turamuhitana. Aho rero kujya bakwicira umugore wohere kigabo nk'iki ngiki n'undi babyarabaye ibihigi bitarakira. Yes cyagariwe. Hello. Ya Allah. Turabona zanye nabandi bakafiri. Allahu akbar. Na bale gadi ba Aljabari baje guhagarika gakobwa. Umukobwa mureke yinjire. Cyaldano shipyo. Boss kandi makuru akemereye sawa mashallah mwinjire uwo mukafirikazi ni babodyguard ba Aljabari nuko bambaye abandi babodyguard ba boss basigara hakuno kanga ho bamukize mu bwato mujyana direct ntabwo yagomba guhura na Aljabari aho hafi ubwato mujyana kure ari kumwe n'umwarabu umwe niwe ubatwaye ngo buri ubwato umwami arimo Prince Aljabari Mana nyaka sanarija bari nubwa tongu babarimo. Yozadiri wangjanim olgurul chikchop polsuka upteyo. Umwami urabizi ko ntabagore babami babarabu urabizi abarabu amategeko bagira nta mugore bemera ko abareba mu isura. Ushobora kubagusha abera ikigusha akayoba ubwenge rero ibyo byabwenge ntibabyemere. Mana nyaka san. Usa tubaye urumoge muri kimwe na rwaho ngaho hafa hafa. Ibyo byabwenge abami ntabwo babarabu ntabwo bemera ibyo byabwenge. Allahu sahwa. Ah ya Allahu akbar wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam. Alaykum salam. Yeah, this is similar to my. Ibyo gonda nanjye ibyo ngonda. Habi of collecting nuts and soda. Nanjye mfite mfite rwose umuco nanjye wo kugenda mfata inkota. Yabona inkota hakurya umwami kumbona. Umwami wahe. Kwa ryamaye ko kiyoberanije. By the sword. Witishe inkota ngo nabazicishwe inkota niko birivuga no muri Qur'an birimo se oya the bible biri muri bibilia yanyu mwebwe abakafiri ko ya gikristo urakize basekamo witishe inkota zakora iki azicishwe yindi niko mwami yamubwiye ntabwo ari Aljabari ni ruburi kashaho yari iyoberanije ubwo kari yakona karishimye niko aramenya ko hari umuntu batanze wavuze ngo agiye kunguka agiye kuza kare yo kuna abantu basinyanya kagiye kwibonera imirambo sinya za crude oil akira muzaze mufate sansi tabaho ako wenda kubonye akopawe bafata nako kunywa banywamo umwami yari wenyine yiherereye primus ntayitinya nubwo ari umwarabu this is your order shall take a commemorative photo es kuva birangiye twanezerwa ntabwo turarangiza ahubwo nibwo tugiye gutangirana nona ani hagungwaru Umwami usigaye uvuga ikinyakoreya yawe mbwiye mu kiwabo nibi kivuga ngo tugiye gutangirana akuraho akantu iyo biranije kuva kare nibi ni neti bivuga ngo nibwo ukwihorera bigiye gutangira yamubwiye ikirimo kiwabo ikinyakoreya uravuga ibikiri venge kwihorera kangateho niwe guri toparwa ndebe isura neza nkangateho uyu mugabo yitwa nkanga
하냐가 네! 네! 그 술에 라커보냐 사놈 오면 이 후월이라 비기에 꼬바 냐키 사리 먹냐 니탄 10 5 years 구토보라 카간스 오빠토보야 카간스 니코 이우카 삽파 에웨 25년 전 25 years ago 혜림과 그 가족을 기억하겠지 네 손으로 죽인 혜림 니가 너네 와우리 yakore abafite amazina yo barimo gutema kaganza yitwa nkanga uyi yitwa gacoyi nitwa choya atagiye cho umuhungu uru muhungu wa choya ryongo choya ta nyumvira wogacwa kanteho kanteho tangshinane majimak kyongol tukuri muishyesu wafashaga sopu yange yanyu muri isuzugura majimakuru chamya shikan shochima nabwa igiye cyo kwicuza ne maru tucha nata nabwo wigeze unyumva nyararunga chingaraga cyituzi iki nyine kano n'ibimenyetso niba kuko wanambonye nicasa ibimenyetso ni jyewe ni jyewe mutangabuhamya ukiri muzima nabyiboneye n'amaso yanjye mwica data ikipe yanyu mwese mwice data murangije urugo rwacu murarutwika nega jyewe iyi nunuro n'amaso yanjye abiri nabibonye biba어떤 방법? 아버지한테 그랬던 것처럼 칼로 할까? 모래 신고 타고 거기서 나타리용 때문에 샤치앙과. 아버지 그랬던 것처럼. 못구이치 내 무릎 보고 아톰 꼬아트구이치 마마. 니 나바라 못구이치. 당스럽까? 그럼 바리치치 다 꼬아바자 그냥 우지리를 봐봐. 그럼 아까 아쿠마 쿠무 무사리 아리마스. cyangwa nkwicije inkota nkwishe data arongera arayimurekera umusore yitoje inkota filimi itangira yitoza yego ndagushimira cyane mukusuma cyane naribeshe baba rero mu buzima bwanjye ndeke nyindi ndi umusaza n'ubundi icyo cyane mu time jo harisenyika cyane mukusuma cyane kumenya ibyaha byose nakoze baba rero ureke ubuzima bwanjye ibyo ushaka byose ndabiguha baba rero ureke ubuzima bwanjye nakoze amakosa imbabazi cyangwa salgo sinna urashaka kubaho koko washatse no kubaho shikirira da ari kise basanzwe icyo nkora icyo kumbwira ndagikora umbomdere irimo mare mbwira amazina yabo mwicanye data tamara ndabakubwira ndakubwira byose kumbe kuvuga abagenzi bacu kiremera kiremera tugakora ibindi ahubwo aho kuvuga abagenzi bacu uyu nibyo adashaka yambwiye kuva ku munota wa mbere ngo ugende ubandike ku rupapuro kandi mwicuze umusaza wamutemaga murangizara uwo muzee arangije agenda yiruka kwa yagasohotse akakobwa akabona wa musaza bazanye uje gusinya kontara muzee kontara ko muyirangije nabi yigiriye mu bwato murakapfa mwese kandi esike agenda mu bwato muzee cyoya muzee nkanga agakobwa uko kakarebye hirya dore wa musore wigeze agatabara umunsi umwe yaraje ibyo isaza ko kigenda mu bwato yakobwa ni karamenya ko inyuma umwami wowe waba uzaza yari yaje kureba ari ucya gato cyari kigahitanye kagwa mu mazi uyu nta kindi yakoze uyu mukobwa ararengana yinjira mu mazi gutabara wa mukobwa umukobwa ntiyamenye ninde wari umuri inyuma
ugasanga mu mazi hasi kamubwiye rimwe kuko atazi koga. Karamira nyirarangije agatiza ku mwuka. Nawe nubona umukobwa ari mu mazi ujye ugenda umutiza ku mwuka. Hari abagira mu rwose bikanga agatiza umwuka. Wa musaza we yahiriye mu bwato. Agiye gukanguka. Utaza ukari ni kazi wagakuye mazi gahiruka ibintu bizambaga. Urebye hejuru ukabona wa musore kigeze kubona kuri wa munsi niwe bari kumwe. Kazi ukuntu yagakuye mu mazi. Iyi gahiruka kagiye kureba umwami agiye gusinyana na wa mubosi. Umubosi ukabona araturika. Ikazi ukuntu yabijemo nako ukuntu ari hano. Karongeye karisinzira ibyiza kabivaho. Uwo mukobwa Kaso Vivian. 강태호랑 저승길 소문나 하긴 해버려두지. 이 여자는 왜 사귀어뒀어? 그치 와타바이 무거운 물에 가까지 나호. 이건 강태호와 나의 문제야. 여자리아가티 아니야 나 강가 타호. 네가 원치 않아. 나 아부가반 와랭가 나 두건 바꾸 봐봐봐. 니오가 혼나 피티. 머리카락 하나 다치지 않게 돌려보내. 몸거에르 사오야 트루츠 하타옌나가 사츠케가 코메릭. 아니 봐도 자네 보스. 무거운 가람 이 투무 보스 나고 바지니 마이 무거운 거 꽈루무 보스. Uriya Michael niwe boss wa nyawe na ukoresha umukobwa witwa Vivian Kaso. Arahuye umukobwa mutamubabaza. Umwohereza we yavuye n'umusatsi utamuvuyemo. Sora arangije afata inzira ye. Agace ka mbere ka Man Called God akaba ari uko kagenzi. Igice gikurikira ntugicirike mwibuke wa musore afite byinshi byo gukora. Afite abana atari yamenye ya jipe y'abantu bishe se agomba kugenda amenye umwe ku wundi yari jipe y'abagabo benshi. Gusa tuvuye kuri uriya musore barakwereka iki gice kitari cyarangira aho kiri bufatire gikurikira niho dukomereje. Kugira ngo nikijya gutangira ikindi gikurikira cya kabiri volume ya kabiri na ku episode ya kabiri umenya aho dutangirira. Hari imodoka yaparikaga muri iryo joro Vitis ntabwo abundi bwacu bumeze nk'ububiriti. Muri Vitis hari abari bajemo babiri. Uko baje babiri hari undi wabonaga ari mu modoka hirya. Iyi baje gukora iki n'abandi bantu ebyiri zigeze hano zibanza kureba ku isaha. Hari undi hakurya basanze we yaparitse kare ntibamubonye warababonye. Icyo baje gukora nicyo tutaramenya. Tuvuye kuri Michael Mukanya tundi buryo ntatugeye maze kigarishije. 상황 정리 임박했다. 제재로서 무파시. 들어간다. 아저 팀장님. 양아냐 우리 도피텐지 얘. 무이버스 우치 배우 이자유. 팀 리더. 아마 우리 비티 사자이. 그럼 모두가 붙어 있는 위리티. 한 대사 위리티 집어 간다. 너 너를 구는 강간. 누누 구푸뉴로 감. 누가 말이 막 구자유. 맨날 누야 호바지 야샤트 구자유 구박하리 바지 아니 님분. 무슨 아라바 폴리시. 무슨 코가 가발이 우여 보인 팀 리더 무여보스 판디 just 거기다 비타바 판디 위야무기라 거니 와베르츠 쿠 제유스 보스 와반제 코레 오프예 코 가버먼트 야 쿠이부카 아파트 제노 이치 치부예 아티니 코 제오 쿠쵸 치니 보스 나 차하 쿠르지 하라오 바리 바제 구파트 바쿠라 무리 우무니 에 두루비치 쿤베 바리 바제 구파트 바가보 ndi umupolisi mutavaho muri ubwo yaraje kwifatira abanyabiyobyabwenge ba ubuzima kumbe bazanye n'imbunda ngo bazanye n'imbunda kuri ruraka ahera data mu ivi bose urashaka kunyicisha bo abayobozi b'urumogi hari umwe bashaka gufatamo umukuru w'urumogi yiruka umukobwa aramukurikirana umwe na bodyguard we ifaranga rye abirekura aba boss bapfana amafaranga ihute tumuru ruju
Shoot the wicked enough! I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. I'm going to tell you what you're going to do. Bose bafashe umuntu kirasi gikapa Njijima uravahura ndakarasa kagakobwa uravahura arapfa you move she dies bahura umukobwa apfa kinaye hazana undi wazanya nabo nafana fandi ko bagutakiye munda nawe hasi chumirwa bunda sanyu hasi chumirwa yakuyusa chamwe se mupe mu murasa ariko mumve okay reke yanye nyima nure fandi se namubona ajya mu kuzimu kigo cyambuye ko kigiye kumwohereza firi kimurasa gahita chapa chumirwa bafite target hano bahise barasa kigabo kusaza boss meze neza mugabo bafite target nibamuzi ntabazi gusara batabaye uyu mugabo ninde meze okay din no boya uri urumusasi uretse gato oni timiyeyo uri mu yihe kipe wo nzusa tangishindir temune pan bazi giye turimo kuneka uyu mugabo mu byose murabyije muri showi abanga uzari gikapa uzari gikapa tumiriyo bunda has eh kipe ya jari nguru nimwe acongeramo Bikije kwiba amafaranga cyavugaga ko gishaka igikapa bagihasa igiti ishaka mwongera igiti ndagukubise kwa jenera Yesu aracongera amenya baziranye indi kipe iraza ni amakipe abiri yanekaga abanyarumugi Move hano nona evacuate. Move hano nona hatagira nicyo bamenye. Bari bamenyanye. Kumbe bari nabo nabandi batasi bari bamaze imyaka myinshi bari kuri kirego. Uyahitamagara yego. Rekada. Reka. Kuva ryarise. Reka. Ni byose. Hari amakuru yamugezeho uyu musore. Kanga teho yapfuye. Tatakuje. Yapfuye. Amakuru yageze kuri uyu musore mwibuke ashira umutekano iperereza ryamugeze ko kanga tewe yapfuye bene yurupenda yolcha pokwa sakone chibomimba uyu wamwishe ni nawe wishe abantu 50 na bangahe tongirop chiyoge pagenden mi chuwang jongbon muburai arongera yica abantu 17 tona i pomje umuntu uzwe kwisi amamwe Peter Pan amba bamwita Peter Pan ni ryo zinakoresha ntondero na maisimba CIA 이라무즈 내자 구사나 우무스우라이 그런데 피터팬과 강태호 사망 사건의 연관성은 2010년 강태호 와푸에서나 피터팬이 바포이치 알자발 알자발이 아빠 마구라 나호 브립스키노 가짜 알자발로 변장 알자발이 바라 무시무스 니아자 무가트 야건 마구라 뭐 나호 아호고 히지레오 피터팬 피터팬이 꼭 휘차 강태호 오빠 됐나? 피터팬의 인상 차기는 알려진 바 없습니다. 비타판이 서치다 뭐나 곧 대차코메이 페르즈 쓴다면이. 때문에 어떤 모습으로 출연할지. 노무가 노무한가 무쿠이시. 비타페리 노리는 게 한국일 수도 있다. 비타판아 건바 쿠바타게티 오붕구바리 코리아. 아사사 머리 코리아 카리리브라 코리아 요새 마제. 제 지구에서 빼낸 기록이 남아 있습니다. 대한민국 제게 파리그로 회장이 죽었어. 지금 청와대에서도 신경 쓰고 있어. 비바비 이슈무누 와루피트 루간다 루코메이 차네. 무리 코리아 스쿠에 무무치 루코메이. 니구테 와부간 고쿠아 페르즈 다운이 아지라 오무이체니 웨트 비타판. Peter Pan kumbe ni Michael. Peter Pan. Amaze kuba kukanga. Korea majepfo ya kangaranye. Uwashobye kwicirira mugabo kanga teho. Ngo ashobona kugera muri muri Blue House. Iwan toro kangteoge ga ansirojindago? Ai we? Nje kwandika bya kanga teho ndavugisha ukuri yaturitse murebe. Udukoza bongiranika? Kangetan ku saran malya. Pyeongsae narae hwansinan gyeongjeun aniyeosseo. 국민에게 추앙받을 만큼 우리 아무가 나고 여러분이야 비즈니스 비싼스고 비싼스고 아무가 여러분이 트윈다 코라 이제 무리께서 내 양치 링으로 무거운 가라니 무거운 가지에서 그 친구가 진대지 아무가 막 우주와 아무가 그리 와 아무가 뭐 피터 파 강가 테호 야투리 차림 아무가 막 우라 나리 자발 아무가 그리 문지라 카지인다 아무가 탄지리 아무가 그루지하고 탄가자 아무가 우라니 비바스
bagatangiriye kabona undi muntu kazi umusore ushinzwe iperereza Uyan 선배 Sumbe Tsaga tasso Hawaii yari meze ite umukobwa yaramaze kugera muri Korea Utuke Nigute se wamenye ko ndi muri Hawaii akabazi ko muri Hawaii hari ameze Tugarukano kuri za ndege zikodeshwa n'abakire ugasanga indege igendeye mu kire gusa Raka Michael uye muri Hawaii nawe iyo yarari ugakigera mu Seoul na Vivian ndetse n'abandi bakose Michael boss Michael byafashe igihe kingana iki myaka 25 niya maze nyira gatarakandagira muri Korea ubwo kigaruka avuye muri Hawaii muri Korea barashaka ikibe kitwa Peter Pan ngo kitazayimukira Korea n'umbo yitwa Peter Pan arinji Nibwo kigira inama imyaka isa ari 25 Jose nawe yatangiye kubona utwana aheruka angana nk'utu twana dutoya ibyo yabonye icyo gihe nibwo cyihanganirwa n'umugabo aribuka se bamwica bamwe mu bishe se Peter Pan aribuka mu mugabo umwe barebye firime yitwa Iris hari agasura k'umugabo usa nawe yakinnye Iris arisoma mbika wa president muri Iris kagaragaye mu mubicanyi bishe se w'uyu musore witwaga Choya Dragarutsi kapagaruka yibuka se amateka arimo arayibuka aha ko niko kagenze turacyakomeza iyi episode ya mbere ntucikwe kabiri gatatu na kane volume tukayishyiraho enye turacyakomeza nanone mwibuke muri Iris ako kari agace ka mbere ka Aman Cold God umugabo witwa Imana agarutse kuri revenge yabwiye umugabo yicuza umugabo yanze cyamwumwijanye cyatemewe mesero barimwe nuko filime ikomeje turakomeza nanone kante wajyanye wa cyonenze teogatsu ilsanan yogisa sonchanen ge jokketta 강태호 장례식 내일이야. 이제부터는 두 번째 타겟이다. 준비는 철저했겠지? 야, 너 하와이에서 나 ibyo byose nibizaboneka mu kandi gacuga kurikira nibigiye kuboneka mu mukanya